Fitu muri mu
kandi gukomezo mu rwandiko rwandikiwe abatesalonike Pawulo amaze kwerekwa na Kristo hari ibyo yakwandikiye bikwiriye kudufasha ku munsi nk'uyu nguyu turasoma igice cya kane duhereye ku murongo wa 13 ayo magambo yera y'Imana aratubwira ngo rwambere rw'abatesalonike igice cya kane 13 ariko bene data ntidushaka ko mutamenya iby'abasinziriye mutababara nka babandi badafite ibyiringiro ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka aba ariko twizera yuko Imana izazanana na Kristo abasinziriye muri we iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye kuko umwami ubwo azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose kandi mujye mumaranisha imibabaro kubwirana mwene aya magambo muvuge ngo amen. Aya magambo dusomye nuko tuyasomye mu gihe kitageze no ku munota ariko ni maremare kandi tuvugana none mu minota mike kuko ntawabona amagambo avuga menshi ku munsi nk'uyu ariko nanone ntawabura kugira icyo avuga ku ijambo ry'Imana ku bantu baba bateraniye ahantu nk'aha ngaha baje gutabara bazanwe no kugira ngo tubabarane n'abababaye ariko tunishimane n'abishimiye ururembo Siyoni igihugu cy'ijuru afite ibyo yanditse mu zindi nzandiko ni umuvugabutumwa wabaye ikirangirire kuko yanditse inzandiko 13 wenyine hano mu bitabo 37 bigize isezerano rishya afitemo inzandiko 13 yanditse noneho rero uyu Yesu Kristo uvugwa hano muri aya magambo ubundi avugwa uburyo butatu bwo kuza kwe ubwa mbere yaraje yaje kwambara umubiri Yohana mutubwira ko mbere na mbere hariho jambo yari Imana kandi yahoranye n'Imana ibintu byose niwe wabiremye mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe uwo jambo rero yigize umuntu yambara umubiri mu buryo bw'amayoberane butangaje Yesaya yari amaze imyaka irenga 700 abihanuye ko umwari w'Abayahudi azasama inda ataryamanye n'umugabo akayibyaramo umwana w'umuhungu Yesaya hanura yaravuze ngo uwo mwana azitwa Emmanuel. Haleluya. Ikindi uko kuza kwa Yesu kwe ugambire hano mu isi yari afite intego yaraje gusohoza mu ntego zari zaragambiriwe kera zo gukiza umwana w'umuntu igicumuro yakoreye mu Edeni. Basogokuruza bacu Adamu na Eva bagandiye itegeko ry'Imana baracumura baba badukururiye urupfu kubera ko Imana yari yarababwiye ngo umunsi mwariye ku giti nababujije kuryaho no gupfa muzapfa babanje gupfa urupfu rwa kabiri urupfu rwo gupfa mu by'umwuka batakaza ishusho y'Imana ariko no mu mubiri Imana ibitangira ikimenyetso ukubaho kw'iteka k'umwana w'umuntu ngo abane n'Imana nk'uko yaremanwe ishusho yayo kandi agashyirwamo umwuka w'idapfa nawe yagombaga kuzaba w'iteka mu bundi buryo tutamenye iyo umuntu ataza gukora icyaha umuntu aba arononekaye kubera icyaha imwe muri yo irya gatandatu riravuga ngo birarangiye ibyari kuzabuza umwana w'umuntu kwinjira mu bwami kwa data tout est accompli niko byanditse mu gifaransa ngo ndabirangije mbyujurije hano ngo birangire rero umwami aratanga atanga ubugingo bwe ku munsi wa gatatu arazuka uko nukuza kwe ubwa mbere hano ku isi ubwa kabiri ni ibingibi dusomye agiye kuza noneho
azanwe no gusohoza umurimo yatangiye wo gucungura umwana w'umuntu. Ubu nuko kwacunguwe tukabiririmba, tukabyishimira, tukabinezererwa, ariko turacyafite ingaruka zitewe n'icyaha. Muri izo ngaruka harimo no gupfa no gupfusha. Ntabwo turagera neza kuri finali yo gucungurwa kwacu. Birakwiye ko n'iyi mibiri yacu izakira ubucunguzi kugira ngo tunezeranwe n'Imana. Pawulo rero atubwira ko Yesu azaza, mu kuza kwe akazakora ibintu bibiri bikomeye. Inshuro ya gatatu sinyivugaho, ni nyuma yo kuzamuka kw'itorero, aho Yesu azongera kugarukana naryo aje kwima ingoma ye yatangajwe na basekuruza uhereye kera kose ko Yesu agomba kwima ingoma noneho hano mu isi ari kumwe n'itorero rye ryiri kumugeni we ari bo bantu bamwemeye akabacungura. Imana ishimwe cyane. Noneho rero ari ibingibi indege zinyuramo, ahubwo n'ubundi buryo bwo mu mwuka Kristo Yesu azahagarara ahantu agahamagara bamwizeye. Twasomye rero ko ahagaze aho ngaho kuri ibyo bicu abamwizeye azabakorera ibintu bitatu. Icya mbere twasomye ngo umwami ubwe azaza wenyine, ubwe ni we uzaza. Ntabwo azatuma ba Gaburiyeli na ba Mikayire abamarayika, tazohereza abakerubi n'abaserafi, wenyine ni we uziyizira. Azanwe no kugira ngo ace agasuzuguro k'urupfu ku bakristo bapfuye bamwizera, kugira ngo abazure nk'uko nawe yazutse. Nicyo gituma rero ari we uziyizira, dore akiri no mu isi ko yigeze akoresha iri jwi rye dusomye rizumvikanira ku bicu. Iri jwi rye ni ryo ririmo imbaraga zo guhamagara abantu bapfuye bakongera bakazuka. Yararikoresheje azura Lazaro ubwo yari amaze iminsi ine mu gituro. Yararikoresheje azura umuhungu w'umwana w'umupfakazi mu marembo y'Inayini. Yararikoresheje azura umukobwa wa Yayiro. Yararikoresheje azongera kurikoresha rero ejo bundi mu muzuko w'abapfuye, ahamagara bamwizeye ngo abapfuye munyizera mwese mwe. Uwapfuye wese no mu kinyejana cya mbere wese azumva iryo jwi. Kugeza muri iki kinyejana no muri icyo kinyejana kizaba kiriho tuzumva iryo jwi tujye kumusanganira. Niyo mpamvu rero bene data ngira ngo aya magambo atureme mwibyiringiro byo kuzabona umwami Yesu Kristo ubwo azahishura. Ndashima Imana rero yuko ibyo byiringiro tubitunze mu mitima yacu, ari nabyo biduhesha kumaramaza no kwihana ibyaha kugira ngo tuzashobore kumva iryo jwi kwaba turiho cyangwa twarapfuye. Ijuru rero nubwo riryoha ariko tukiri muri uyu mubiri, kugira ngo tubwirwe yuko tugiye kuwuvamo tujye mu ijuru riraryoha, ndabyemera. Usibye ko wawe uri bujyeyo nta kundi ugira, ariko mbere yo kujyayo urabanza ugahura n'ibibazo. Uyu mubiri uraryana kuwusohokamo. Na Pawulo nubwo yabivugaga cyane rwose yuzuye umwuka, ariko ntabwo yicometse mu bantu bazaba barapfuye. Yaravuze ati kuko umwami ubwe azaza, arangurura ijwi rye ngo abapfuye bamwizera bazuke, ngo natwe ba Pawulo tuzaba tukiriho. Nawe yishyiragamo nk'uko narwe none tubiririmba tuti twebwe ba Kaniziyusi mwese muri hano narwe abazaba bakiriho. Nta muntu wishimira kuvuga ngo apfe, ahubwo ubona upfuye nyine nta kundi byagenda. Bimwe watinyaga utangira kubyinjiramo noneho ubirabutswe neza. Ejo baduhaye ubuhamya hano ku gitaramo turimo turi kuririmba dushimira Imana kuko twabonye ubukristo, umwe aratubwira ngo uyu nyakwigendera Dari yajya gupfa ajya gusohoka muri uyu mubiri, yaravuze ati ndabonye, asubiramo ngo ndabonye. Uwari umurwaje ati reba cyane winjireyo. Haleluya. Nuko arareba cyane ngo amera nk'uhobera abantu abari bamurwaje, abariho bagerageza kurambura amaboko, ariko nyirizina babona yuko atari bahobera, arimo arahoberana n'igihugu cyaho agiye. Ijuru rirahari rero, ntimukagira ubwoba ngo ni iby'abanyamadini bivugira, ngo ni iby'abaporongo bavuga. Ni ukuri kose ijuru rirahari. Njyewe nibabwira Imana yigeze imbonjeshaho mbona nsa n'umuntu uvuye mu mubiri. Nari ndwaye indwara ikomeye ndi mu bitaro, noneho ngo mbona ndagiye. Nkurikirwa n'igikundi cy'abandi bantu benshi cyane. Ndagenda ngeze ku ruzi, uru ruzi komoka, uru ruzi tuvuga, mbona ndugezeho ngo hakurya yarwo hari hahagaze umumarayika, n'inyuma hari undi mumarayika udushoreye anshoreranye n'abandi bantu.
tugezeyo noneho wari hakurya y'uruza ravuga ngo sitope ni muhagarare turahagarara marayika udushara ravuga ngo ko muhagaritsa abantu kandi tubacyuye mu gihugu bakoreye marayika wo hakurya arambira ngo uwo mugabo bari imbere nabonaga ari nge ubari imbere ngo mbese uwo mugabo bari imbere kutubwira ngo tureke bomoke batambuke ngo ikibazo umugore we yabahaye mwagishubije numva ndatangaye ese ndimo ndagenda none baravuga bati ikibazo umugore yatanze ko kitashubijwe nuko rero ubwo niho namenyeye ngarutse mu mubiri yuko amasengesho ya madamu na marira ariko rero yarira atarira nuko rata nijoro ryari nibifite mu ruhari umunsi wo kunjyana nubwo yarira yo kwarika rizanjyana ariko uwo munsi nyine yabigiriyemo umugisha ndagaruka noneho ngiye kubona mbona ndacyagaramye mu bitaraho narindi ubwo rero aje kunzana nubwira ngo bangaruriye kuruzi ngo ikibazo batanze mu ijuru ngo ntikirabonerwa igisubizo nabererekeye abari inyuma yanjye baratambuka none ngiye we ndagarutse ariko yaranamaze rata aho ngarukiye ibintu maze gukorera Imana n'ibyinshi bavandimwe rero nshuti z'Imana abakristo bene data Yesu Kristo azaza Amen. Hari nigiye narose banyica ngo bari kurenganya itorero. Noneho ngo mbona baramfashe bankubise hasi batangiye kunyica ngo baravuga ngo uyu nguyu ngo yahinduye abantu benshi ngo yaranodusenyeye ngo mu mwica urupfu rw'agashinyaguro mbona bafashe icyemezo cyo kujya banogora mu ijisho rimwe bagakuraho ugutwi kumwe noneho ngo mbona muri iki gihe benda gutangira gushyiraho inkota ngo banogore mu ijisho mbona muri iki hasohotse mwukanizi yusi mwiza cyane amena ngo mbona nazamutse ku gasozi kari hafi aho ngo yicara ku gakingwa kira kaguru ku kandi ngo ntangira kureba sene igiye gusigara kuri ya kaneze y'ubundi basigaranye ngo nkabona bamunogoye mwijisho bagira ngo avuze induru bumve ko bamwumvishije umubabaro noneho ngo wa wundi wicaye ku gasozi wavuye muri wa wundi basigaranye ngo nkajya mbaseka cyane ngo gose ko muri kuri nogoramo kandi mbaruzi ko ntacyo ndi ku ngo ngaseka naseka ngo byabitwenge nsetse ngo bikirukanga bikagaragara muri wa wundi basigaranye ngo bakakubita uruteki ku rundi ngo twagiraga ngo aravuze induru aboroga ngo none ahubwo turi gukura mu igisho ukagira ngo turi kumusiga amavuta hakurya y'urupfu harahari kandi abera tuzajyayo nimukomere rero ku rugamba rwo kurwana n'uyu mubiri mukomeze mwihangane kandi mutunge ubukirisitu rutari ubwa leja iyo turirimba iyo tuvuga ibi bintu tuba tuvuga amahame y'ibintu twemera kwemezwa n'umwuka wera mu cyubahiro cy'Imana ijambo rya kabiri Yohana yabonye Pawulo yabonye nk'aya magambo dusomye Yesu Kristo iri jwi rye rizaba rifite role yo guhamagara abapfuye bamwizera ngo aho nacunguye mwese mwe n'uwapfuye ryari azumva iryo jwi rye niko ijambo ry'Imana ritubwira bose bazitabira icyari niyo bazaba baraboreye kabone n'uw'inyamaswa azariye n'uwaguye mu nyanja akagabanganwa n'amafi n'ibindi bikoko mu buryo bw'ubugenge bw'Imana hari abajya batekerereza Imana mu mubiri ngo ubwo se umuntu uzaba yaraboze mu myaka 2000 ngo azazuka gute uko no gutekerereza Imana mu mubiri niba bene Adamu bafite ubwenge bungana kuriya bamaze gukora mu mashini za laboratwari za kabuhariwe zipima ADN y'umuntu barebye gusa ubutaka bw'ahantu yigeze atonyanze igitonyanga cy'amaraso mu myaka 100 yashize bagashyira muri mashini ikagarura uburanga bw'ikwerekana uwo muntu niko abasiyantifike bari kujya batuzanira ibintu bya kera ngibyo ndabyemera nshingiye kuri Danieli 12 ko bene Adamu Yesu najya kuza ubwenge bwa buzagwira turi hano rero tugira ngo tunoze iby'uru rugendo ijwi rya kabiri ngo ni ijwi ry'impanda iryo jwi ry'impanda y'Imana rizaba rifite umurimo wo guhamagara abazaba bakiri bazima kugira ngo bahindurwe kuko iyi mibiri yacu twavuze ko ari akabya kwibumba ntishobora kumena ikirere hari umwuka wa pesanteri uba mu kirere utuma ibigiyeyo byose bihita bihuka bikagaruka ntabwo twarenga n'ibirometero 2 turamutse dusanzwe mu uyu mubiri muri iyo mpanda y'imperuka niyo izatwara
kwibagiza ibyo kwari duhugiwemo izahushanya umwana na nyina yarari kumuyibera umwana azamurwe niba nyina adakijirwa sigara aho ngaho izahushanya abagore n'abagabo ngo bazabaryamye kuburira umwe badasangiye agakiza umwe azajyana undi asigare niyi izahushanya abazungu n'abirabura iyo mpana niyi izakwambika ishusho y'umubiri umwe w'ijuru maze tujye gusanganira umwami wacu tusaturi bamwe mu izina rya Yesu icya gatatu rero noneho ngo tumusange nyine kubicu ubundi atujyane mu birori yaduteguriye tubane nawe kwimana iteka ryose ndangije mvuga nkuko Paulo yarangije amagambo ngo nuko nimuhura n'ibibazo mu gihe nk'iki ngo mujye mubwira na mwena aya magambo kugira ngo abahumurize nimugire ihumure duhawe n'ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu amen reka dushimire Imana kugaya amagambo matagatifu Imana itugeneye muri iki gitaramo cyo guherekeza umuvandimwe wacu duhaguruke dusenge tukomeje kwihanganisha mwese abari hano biragaragara ko dusangiye umubabaro ariko kandi dusangiye ibyiringiro byo kuzabona mushiki wacu mu bwami bw'Imana Imana ikomeze kubaha umugisha Thank you.
bagenda babanze banyura hari ya kwicumbi kwicumbi ya Valence na Mesa
gushira